Imikorere y'abazungu tubibabwira iteka, ibihe byose, ariko abantu tukabona batabyumva. Kuki rero Kabarebe ahise afatirwa ibihano? Abazungu uko bakora, baba bari kumwe bose. Nk'uko nabikubwiraga ejo, Umubirigi aca agakora ibi, Umufaransa akamuvuguruza, Umunyamerika akaza, bagakizwa n'Umwongereza. Bose bakadutera bari kumwe, ariko ukagira ngo ntabwo bari kumwe, ariko baba bari kumwe. Ejo rero bari Ababirigi ngo bafatiye ibihano u Rwanda, uracyahaza umuryango wawo w'ibihugu by'i Burayi. None dore Amerika nayo iraje, irakataje, yishyize ku mugaragaro. Kuki rero Kabarebe afatiwe ibihano? Ndatanga impamvu nk'eshatu zihuse mbona zishobora kuba zibyihishe inyuma. Impamvu ya mbere, iriya videwo Kabarebe ubwe yivugiragamo ko chef d'état major w'Ababiligi yamubwiye ko bariya bantu batabakunda. Kandi abo bantu yavugaga, yamubwiraga, ni bande? Wahita wibaza ati: "Ni bande?" Ni Abanyamerika, kuko rero ari icyabona gikomeye, nk'uko Abarundi babyita icyabona, umutangabuhamya, umuntu wabonye ibintu, umuntu wabaye muri ibyo bintu. Kuba yarabaye chef d'état major muri Congo niko gutangira kumukomanyiriza, kubera ko azi byinshi, azi byinshi cyane. Impamvu ya kabiri ni intabaza y'ibihugu byose bya Afurika bimaze kujya hamwe, bikajya hanze bidatinya kuvuga ko u Rwanda rufashwa n'Amerika n'Uburayi, kandi bakaba babona ko bari guta ibaba muri Afurika. Abazungu bamaze kubona ko bata ibaba muri Afurika bya hatari. Aho rero kugumana n'u Rwanda, bararwitaje ku mugaragaro. Niko bakora, mpora mbibabwira ntimubyumve. Icyiza ni uko rero Abanyafurika bose bamaze kubamenya, twese tumaze kumenya abazungu ko bakora. Ngaho ibaze nawe, hatangiye Ababirigi ngo bahagaritse imfashanyo, hakurikiyeho umuryango w'ibihugu by'i Burayi nawe ni uko, none haje Abanyamerika, bo baje noneho ari rurangiza. Impamvu ya gatatu ni iyihe rero? Wibuke ko M23 ivuga ko nyine irwana, none ibisohorwa byose bikajya iyo ibwotamasimbi. Mu byo nabonye rero bashinja Kabarebe, bavuga ko yayoboyeho ingabo za Congo, bakaba bavuga ko ariwe wabaye umuhuza w'u Rwanda na M23 n'ibindi nk'ibyo. Bivuze iki rero? Bivuze ko yari hariya, umugambi yari arimo, icyo yakozeho hariya, ibyo yumvise, ibyo yabonye byose bituma baya abazungu bumva badatekanye. Akaba ari niyo mpamvu ubona Uburundi buri kwidoga, bukidoga kariya kageni. Buriya Amerika n'Uburayi byamaze kunoza amayeri y'intambara muri kariya karere. Intambara buriya yamaze kunozwa, niko bakora, noneho bakaza bagashyira ibintu hanze nka kuriya, abantu bagatangara. Nk'uko nabibabwiye ejo rero hashize, ntanga rwa rugero rw'intambara y'Abafaransa n'Abongereza, urabyibuka? Batambikiriza hombi ngo badatsindwa. Ni ukuvuga abazungu imitwe yabo ukuntu bakora, bafata impande zombi, bafata uruhande rumwe, tuvuge yaba urw'u Rwanda n'urwa Congo, byose bakabisunika ngo birwane. Noneho uruhande rutsinze rwo rukibwira ko rutsinze, kumbi nanone rutsindiye b'abazungu. Ntibizabatangaze rero mubonye bose bagiye ku ruhande rwa Congo. Nimubona bose bagiye ku ruhande rwa Congo, ntibizabatangaze, kuko bamaze kumenya neza ko Abanyafurika bose bashyigikiye Congo benshi. Turebe rero ikigiye gukurikira. Gusa nabivuze kenshi ko uwizera akiringira umwana w'umuzungu, abazungu azahavana umuzinga. None dore burakeye, birabaye byeruye. Umukino nibwo ugitangira rero, dutegereze turebe. Gusa wibuke ko uko mpora mbivuga, byose bigiye kujya ku murongo, bijye ku mugaragaro. Ubwoko bw'Imana bw'abirabura, ubwoko bw'Imana bw'abirabura aribo twebwe, tubohoke. Kandi nakubwiye ko Afurika ntishobora kubohoka Kongo itabohotse, ntibishoboka. Kongo igomba kubohoka, niho ruzingiye, iriya ntambara izingiye hose. Nibohoka nibwo Afurika n'ibihugu byose, harimo n'u Rwanda, Burundi, za Kongo, za Uganda, za Tanzania, ibihugu byose. Bizabohoka kuko ari isezerano, aribwo bwa buhanuzi bwanditse muri Bibiliya. Inkoni ebyiri zizaza mu kuboko kumwe kw'Imana zikongera gukora inkoni imwe, nk'uko byanditse mu gitabo cya Ezekiel. Izo nkoni rero ni izihe? Ni Abayuda, bariya birabura bari muri Amerika, n'ubwoko 10 bwaburiye muri Afurika. Akaba ariyo mpamvu ubona za Amerika zahagurutse, Ububiligi bwahagurutse, ibihugu by'Uburayi byose, by'umuryango w'Uburayi byose byahagurutse. Bihagurukijwe n'iki? Ni uko bizi neza ko ikizavamo byanze bikunze kizahuza, kikunga Abanyafurika, bagasoza bwa buhanuzi. Nicyo kiri kujya imbere. Dutegereze rero turebe aho bigana. Umukino nibwo ugitangira, ubundi tuzagenda tubabwira uko ibintu bigenda byifungura, byicuma, kugira ngo tubabwire mumenye neza ikijya mbere, kuko ibi bintu birimo u Rwanda, Kongo, Burundi, za Uganda, Tanzania, za Kenya, ngizo ibihugu byose byo mu biyaga bigari, ni ubuhanuzi bwanditse neza bugomba gutangira bugasoza ari uko ukuri kumenyekanye, ubwoko bw'Imana nyabwo bw'abirabura bugaragaye. Niyo mpamvu n'ibihugu byose by'Uburayi byahagurutse, kuko bazi neza ko uku kuri nikuramuka kumenyekanye byose bizaba birangiye. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, toda raba, tov meod.